Ladies and gentlemen, nizere ko mumeze neza cyane, nizere ko mukomeje kugenda mugubwa neza gatanu kuri Kagenzi Ika. Ko ingi ni Rwanda TV, yanitwa MI Corazon. Imihanda yahiye. By the way, nkasubiremo aka kantu neza kugira ngo ukumve. Boss yarambwiye ngo mujye mukora subscribe. Murakoze kubyumva. So, ngayo nguko rero, muri byinshi cyane biri gutrending hano ku mihanda. Bimwe byakasa mutwe mumbabarire munyemerere tugaruke kuri ino ngingo hamwe n'umukobwa mwiza ntabona uko ndibuze kumwintroducinga ari buze kubibwira ndamuhereza nk'umunota umwe gusa abibwire hanyuma tuhita tujya ku ngingo nyamukuru ariko reka nkubwire ngo hey ikintu bita imashini y'ingidoda numvise ngo n'icyahanye My friend, buretse yuko kabigase kwa nkakeza yasenye urugo. Eh. Ikaze. Urakoze. Ari barakize ikidoda. Ah, nenda wayo beruko. Kandi yo kuyigura. Nawe uzayingurira. Urama mahoro. Urama mahoro. Urama mahoro ibintu by'imashini ibintu nabonye bikora. Kandi nabonye bikora umuti. Sasa banza twibwire. Kandi mvuze. Ikaze. Amazina yonyine se. Vuge nyine. Twamubonye muri Grammy Award, twamubonye mu biki bitandukanye. MC in the Hench. Yaciye Hench ajya hatandukanye. Abantu baramuzi. Nawe se ubu ngubu. Ariko ntago biri bukubuze kwitanga ni Rwanda TV. Kugira ngo mutumenye neza ko tuba dufite akataraboneka. Ikaze univuga. Nisoso n'ubundi nta kindi kirengaho ayiwe aba anga ndi makuru muzayamubaza inbox hanyuma rero babimbaze bafite nimero yawe uko biri kose ntabwo bayobora ndabizi so mu minota itari buze kurambirana ndagira ngo tuze kugaruka ku cyo imashini wa mugani wa MC Ganza cyarahana ariko cyarahana uzi ijo iryo jambo impamvu ndi kwanga kuri koresha Arahantu nabyumvise mu ndirimbo y'umwe mu bahanzi numva bishatse kuvuga ikindi kintu so ariko na nakorekane kugira icyo mbigarukaho imashini yararikoroje ku rwego uwiyita reka mvuge uwiyita umukozi w'imana umuhanuzi bamwita Ezekiel yifata akagurira umukobwa umwana w'umukobwa ariko nuze kumbaza ngo yayimuguriye kubera iki imashini ayigurira umwana w'umukobwa afite umugore amugurira icyarahane ubwo reka mbivuge gutyo ubwo nyine niyo sisiteme mwanyinjije arakimugurira ariko akimugurira nyuma yuko yabanje kumubwira ati mbere yuko imashini uyibona uzabanza ume ku bintu siyamuhaye se imashini nimba yaratanzwe gutangwa urumva ntabwo yari gutangwa icyasabwe kitara baradirinze diricamo ibintu arabimuha undi nawe amuhiriye ibyo yamwemereye arabimuha ibingibi rero ntabwo ari byo turi buze gutindaho ahubwo uno muhanuzi cyangwa se ino ngirwa muhanuzi ako mwajya mumbabarira nkakoresha aya magambo nubwo ari amagambo aremereye mwamba bariye okay mvuze nabi ari ibintu bigeze nge ninjira nasabye uruhushya kuko nubundi tuba twari turi muri discussion cyangwa se of course uri mu kiganiro bari ku ruhande abatazi MC Ganza nabo tubanye uyu munsi ariyo mpamvu baba bagomba guhita bakanda subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho ari umuntu utari wumvaho ibintu bigana tuzanye inkuru ya nkuyaha tuzanye inkuru ya kasamutwe umukozi w'imana rwose ngo ibintu byabaye ibindi urugo rurasenyuka hazamo ibintu byo gucana inyuma ibindi abatazize kiye ndagira ngo umudescribing umugiyemo bya nyabyo afite na YouTube channel ni umwe mu ba YouTubers ni ukuvuga abagenzura juste abagenda iyi mihanda bashobora kumenya ngo nindi ariko ibi bintu bireze rero wenda nubwo ubungubu turimo turavuga Ezekiel sibyo ariko hari n'undi nawe cyangwa se n'abandi nabo benda kumera donc bafite situation yenda kumera nk'iyi uyu nguyu sibyo wakibaza ngo ni ukubera iki soso ku giti cyawe
umbabarire umbwize ukuri umugabo akwemereye wa mugane rahwana babeshya ko nabonye abagore musigaye muri akasa je nago nakubeshya abandi barabeshya ariko je nago nakubeshya we nago wabeshya umugabo wawe oh yeah ntabwo undi mugabo yakugurira imashini nako icyarahani bigatuma sige kuvuga icyarahani Niryo jambo bakoresheje. Imashini bazi, imashini zitandukanye. Ahani ni imashini. Eh. Idoto. Nyine. Ubaze ngo umugabo aguhaye ikintu runaka. Ifite agaciro kenshi cyangwa se karaho kabaye. Agaciro kariko kose cyaba gifite. Wakemera ukamuhereza ibintu. Ibintu se cyane igishyika. Asemvuga ibidudu nkuko numvisha abandi bari kubivuga. Akitagira igiciro. Okay, muyandi magambo bivuze ngo okay ndi kwibariza Solange. Ngiye kubwange. Kubwange ntabyo namuha. Ariko hari abantu benshi babitanga kugira ngo babone ibyo bifuza. Ntabwo twabateribuye kuko barahari. Kandi baranazwi ni benshi. Muri make hari abo bitunzi. Yego. Hanyuma ukavuga iki kuri Ezekiel ariko tujye dushyiramo n'akantu kuko ibingibi ni scam none se Ezekiel yarabonye umwana akunze umutima ukamushegera yes umuntu tuvuge iyo uri umuntu w'umwinfluencer cyangwa se uri umuntu donc w'umustar ugomba abantu donc nimba ari umuhanuzi koko yakagombye gukora ibintu nibura na wa mukristo ukijya mu bintu bya gikristo cyangwa se bya donc byiyobokamana agabifatiraho urugero uru ni uruhe rugero bari gutanga rero ku kuntu nyine abantu basenga basigaye babyitwaza reka nibariza akantu gato soso wowe ushyigikiye umukobwa gufata ibyo bintu cyangwa ushyigikiye umugabo gutanga cyane njyewe uyu mukobwa ndamushyigikiye kubifata cyangwa gutanga kubifata naho gutanga byo wenda nta nubwo tuzi neza ko yaba yaranabitanze ariko kwakira ntabwo umuntu yazaguha ikintu ngo agufashe nurangize ugire gute kandi wumva yuko mbere yuko amuha imashini yamubwiye ati ntabwo nzakugurira imashini ariko mbere yuko nyikugurira uzabanza umpe ubwo yaramuhaye kuko imashini yari yabyiyemeje yarabikoze ariko ngiye umukobwa ntabwo namutera ibuye watera ibuye nde Ezekiel niba yari afite amafaranga akayazana wowe wabura umukobwa ukabyanga ikibazo rero ntabwo kiri aho ngaho kiriye ikibazo kiri ku mugore we yari afite umugore ahubwo aho niho byabereye akasa mutwe yee afite umugore noneho ngo hari n'ahantu ngo yajyaga ajya mu mahoteli ngo akunze gufatirwamo ibiganiro n'aba youtubers bamwe na bamwe bagiye batandukanye yangiza ngo akajya abwira abandi bagenzi be akababwira ati reka ati ngiye mbonye n'icyana na cyasa ngo rewa byumvishe ni mfizi yakare nakasa mutwe wa mugani wawe natubabarire ariko nakasa mutwe umugore we amajije kurita mu gutwi ikintu wamenya cyatumye umugore wa Ezekiel avuga ati enough is enough birarangiye ndigendeye ni ukubera yuko umugabo we yaramajije kubona yuko wapi ntago agishobotse kubera yuko nimba byarabaye inshuro imwe byanze bikunze umuntu waguciye inyuma uhita utekereza yuko n'ubundi ajya abikora wasanga n'umugore yarabizi ko yabikoraga yari yarabuze igihamya yes ariko amakuru akagenda ayakura hirya no hino iyo umuntu yafashe umwanzuro wo kugenda ntabwo ari inshuro ya mbere aba abibonye abasanzwe abizi ahubwo uriya mugore yari yararambiwe yari yarihanganye yego yarihanganye ntabwo atagize abonye bimurambiye aragenda kubona umugabo yaciye umugore inyuma ni nta yaciye amabere oya ariko wa mugani ukurikije niki cyatuma umugabo aca umugore inyuma kugeza ubwo umugore avuga ati ndagiye ni irari kandi hari umukobwa kandi kubona umugabo waciye umugore inyuma nta nyine ntabwo aba yaciye nk'amabere kandi irari ribaho abagabo baranarigira cyane abari kwikiranura n'umubiri rero ntange bakitsa amabere muri macye agaruke mu rugo
Umugore subwo azabimwemerera. Ari umugore ne ufitira. Ari namako ari amakuru ntaratohoza neza avuga yuko no mugore ashobora kuba nyine bari mu biganiro byo kugira ngo agaruke mu rugo. Nge sinyamyene. Ubwo se bizakunda. Birashoboka. Asundi wa mayinguru neza ukuntu umugore yagiye. Tuvuge kamarade, sibyo? Reka mbahereze akantuze ka kamarade, sibyo? Kamarade we ubwe ku giti cyaravuga ati ntago nshobora kujya gucyura inyangabirama. Avuga umugore we. Ejambo inyangabirama urarize. Inyangabirama ni umuntu waga ikintu kirama. Wewe ubisoba. Okay. Samani, aho bakubwiye yuko inshuti ari Yesu ntago nzagukira. Urumva kamarade umugore yaramucucuye ubwo yari yagiye Kampala. Arangije aje asanze umugore yagiye yapakiye n'utwe twose. Uretse gato zikuvuze gucucura mwibuka ko n'uyu muniga ngo wamuteruye butike yose. Ahubwiye ngo urene nashakaga kumva neza. Mwe murimo buranyihutisha. Mwari muzi yuko Speed Gavana ikwiriye kuza no mu biganiro. Ahubwo uri wowe kudisha haryoshye ukatujyana ahandi hantu. Yes, ngomba ntabwo ari ukuvuga ngo no muragira ngo muhite mugira. Ntabwo ari byiza kurangiza. Umugore wapfa, umugore. Ariko ubundi umuntu utabana na Irwanda. Umugore wa pasiteri niwe mujura cyangwa inshoreke yiwe niyo njura. Oya, umuntu wahawe n'umuntu wateruye ninde munyabyaha. Mwebwe muri gushaka kuhita mujya kuri topic nyamukuru. Umugabo ageza gutya afata umwana yikundiye nkuko agiye nakunda mama wanjye cyangwa se undi muntu amuha gift. Arangije ibyo akoreye uwakunze umwe abikoreye n'ubundi cyangwa se umwe amuhaye support undi arabimukoreye uko mukunze amushingiye boutique amuhaye ibintu byuzuye sinzi ngo ni miliyoni zinga cyangwa se n'ibihumbi magana abiri yayishingiye umugore we. Ariko yayimushingiye umugore nka compensation sinzi nimba iryo jambo riri rufitinga muri iyo situation. Ariko ninko kugira ngo acecekeshe umugore we kuko umugore we yari kumushyira ku nyacyo avuga ati ni gute wifata nge turabana nta nubwo na rimwe sibyo uragira n'akantu nshingira ngo genda base n'agataro ubwire tugende ujye amafaranga yavuye se umugabo wakoze inzu yishyurwa nande nimba bakodesha cyangwa yubatswe nande se umugabo wenda umugore yajyaga ariko ibyo ntabwo bihagije ku mugabo uzi ko hari abakire bavuga ngo ngiye umugore wanjye ari ne yatubwiye ngo iki umugore agenda ari uko byagenze gute aho niho nashaka kujya ahubwo we tubwiye vasoni yawe wagenda byagenze visita twari dufite turamaza mbese n'ubundi ubyumva ute ese ubundi ubyumva ute kuko ubyumva ute kuko ubyumva ute kuko ubyumva ute aba biba byagenze gute kumva umugore yaciye inyuma umugabo. Umugabo yaciye inyuma umugabo ngiye kubwanjye ngiye reka mvuge kubwanjye sibyo kubwanjye nabwo ntabwo inka bacitse amabere cyane kuko kuri iki gihe muri viziyo tugezemo mucane inyuma ni umuco. Oya mabari nawe oya komeza ntabwo ari umuco ariko bari kubikora cyane birakorwa cyane pe twiyakira ahubwo umugore aciye umugabo inyuma hari icyo bagiye gushaka yabuze ku mugabo niba twakora agatari bakavuga ngo atangiye kwikiranura n'ubumwe. Oya ubundi nta mugore w'agacinya mu mugabo nta mugore w'agacinya. Oya pe kandi numvise behind the camera uri kubivugaho wambabariye soso umva hano umva twumvikane aha ntabwo nshinga umugabo wanjye ntabwo namushinya ntabwo mbese wasanga ari ukuri kuri kamera urumva hari akantu wigeze kuvuga ariko reka twavugeho tujye dukomeza muri story. Ubundi umugore waciye umugabo inyuma n'umugabo waciye umugore inyuma niki waprefera muri ibyo bintu? Niki nibura gifite uruhengekerezo umugabo yagenda umugabo yagenda pe naho se ko numva uhuje n'umuntu wigeze umugabo yagenda ariko umugore wagiye wapi twumva uri guhuza na kamarade n'ishyano pe kamarade yarabivuze umugore ejo bundi agenda n'ishyano yaravuze ngo mutari buze kumvikana ngo niba runaka yagenda iki mugenzi we batagenda ariko ntabwo turi bamwe harimo arabifata nka donado ngo mucinye ngo
Ngucinyuma ngucinyuma. Kwanze ko ntacho bitaye. Kwicarana n'umubiri byo. Ingo yigora. Mukanyi buragiye. Afite ibibazo. Ufite ibibazo. Ari ko azone ari giye azava mu kiganiro yiruka. No satane. Gobana imijugu ruko yose iri migenzi kuri we. Wabambiye ko ntacho bitwaye kubumwa. Umugore yacu umugabo inyuma cyangwa umugore. Oya oya. Nge nakubwiye ko kuri imihanda, kuri imihanda. Umva soso idea ye. Ngo ntacho bitwaye ko umugabo yacu umugore inyuma. Ahubwo ikigize icyo gitwaye. Nuko wenda ngo umugore yacu umugabo inyuma. Ariko wambajije icyo nahitamo. Yego. Noneho okay. Kubera iki wumva ko umugabo yacu umugore inyuma kugira ngo umugore yacu umugabo inyuma? Iyo umugore yagiye ntabwo ajya agaruka. Mhm. Ariko umugabo buri umugabo niyo mvuye gucinya mu mugore we. Nibwo atanakeye nyinshi uwo munsi burugo. Ataha kare. Agatanakeye uwo munsi. Ngo ravuze ngo. Ariko umugore we agaruka kurewo. Aya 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 umva uso kuno bimeze. Ntabwo umubeshya. Utasa musenye izindi ngo. Ntabwo umuntu musitagire. Bose rurimo kaya rurimo. Eh. Wena ngo ushaka kuvuga. Wapi turi kuvuga ku bantu bacana inyuma. Abatanya akanyamuneza ku bantu bacana inyuma. Sibyo? Igi umugabo yatashe afite. Oya ntabwo ari uri kuvuga ibintu bitari. Ahubwo umva ikintu ngiye navuga kuri ako kantu. Sibyo? Iyo umugabo yaciye umugore inyuma. Oya. Babarira udatuma ingo z'abandi zirara zirimo zirashya. Nanjye nicyo ngicyo ndi kurwanya. Sibyo ikintu ndi kurwanya nicyo ngicyo. Kubera yuko ahubwo ibyo ngibyo bya soundinga nkaho dushaka kumvikanisha yuko umugabo wese uri gutanga care aba ari uko nyine hari ikintu arimo aba ari ikintu runaka. Oya ntabwo ariko nshatse. Oya hari n'abantu bazi inshingano zabo mu rugo. Abo nabo barahari. Hari umugabo uzi ko kubaka. Ari kwita ku muryango we akamenya buri kimwe cyose kiri gukorerwa mu rugo. Hari n'umugabo ubikora umutima uri kumurya avuga ibintu mvuyemo mu rugo subuno akagenda afite izo kenyeshi uwo munsi. Kandi avuye mu mabi avuye kandi mu bikora umutima umushye. Kandi ari umutima uri muri uradunda. Reka tugira akantu twongeraho kuri iyo ngingo muri kuvuga. Sibyo? Wenda umugabo uzatahana keya nyinshi. Zutubiswi niki byose wenda mvuze utubiswi ariko abantu bumva ibindi se umugati okay keje affection nyine ziri ku rundi rwego zidasanzwe ariko bajya kuryama akitaza umugore umugore ajya ashyira akabazo nta nubwo mvuze ngo azajye yanzura yuko bamuciye inyuma ariko ajya ashyiramo akabazo kuki umugabo yitwaye bidasanzwe kandi hagera hariya cyane bavuga ngo ngubwo wanze kugira icyo marira ngubwo haraho ubibona handi ako uzisenya numva ngo inshoreke ngo zitanga care kurenza abagore mwa mwarazanye mu rugo bari abahita bamusayidize niba gusenyuka zibamo nibura ko gakeya gato bakabizirimanga tati bitabi ego Ezekiel twatangiranye ni nawe n'ubundi niwe turi kuvuga Ezekiel turi kuvuga ibintu ukuntu byagenze kuri ubu ngubu amakuru ahari aturuka indani byifashe bite ahita hari kuza n'undi umugore turajya kumucyura ufite icyarahani niba ari kureka ngo ntashobora kujya gucyura ngo mureke tumbabaze akabazo simwari muvuze ngo harimo utuntu tw'utuganiro two kuganira ngere ese buriya birakwiye ko nge uri wundi wagiye mba numva bayagiye aho ubyumva umugore wagiye umugore wagiye naba yagiye ibyo umugore byose muzika dukeneye umuryango wa ujya guri hamwe ntabwo dutuje gusenyuka ujya gucyura yagaruka nta kibazo umugore wagiye kaduha ubutumwa umugore wa Ezekiel ubugomba ubugomba ibi ni ibiganiro byigisha ntabwo tuza gusa kugira ngo uvuye musi ubutumwa ku mugore wa Ezekiel n'abagore mwese muzakora aya makosa yo kuvuga ngo nta mugore ucyahukana ngo ajye mu cyaro cyangwa ngo ajye kwa nyina arimo aracunga ngiye kamubwira mu kadirishya murahukana umva mubwira kamere z'abagore buriya umugore wavuze ngo mvuye mu rugo rwanjye ndagiye yego buriya aba yarababaye biba byaranamurenze bya n'abagabo ni ukuri ibyo bintu mujya gusaba umugore ajya gusohoka mu rugo ushatse kuvuga ngo umugore wateguye agahera tuvuga ko wenda bahereye ku bintu binini niba yari afite akantu kameze fresh agahera ku mifuka wenda se 50 y'umuceri yacuruzaga cyangwa se wenda anacuruzaga ibintu birenze isi tuzi ngo bwite icyo twamenye ni uko asigayemo umunyu
n'amakarito ngo n'amakarito. N'amakarito. Ngo n'amakarito yonyine. Kiraho mbira. Uriya mugore wateguye processing ana gutyo. Umuntu wo kujya mu biganiro nawe. Yari yarababaye. Nta kintu mwavuga. Yari yarababaye no mugo. Bivugwa. Ndi kukubwira. Yes, yari yarababaye. Ariko bitavuze ko Ezekiel akwiriye gukora ibishoboka byose. Mu muco nyarwanda mwabantu. Ibyo dukora byose ibyo tuvuga byose. Tugomba kwibanda ku muco wacu sibyo none sawo uremeza ko akwiriye gushaka abasore cyangwa se nimba n'abase nyine abanyamuryango bye bakajya gucyura uriya mugore sazagaruka ikibazo ni kimwe umugore ari wabo uriya mugore azagaruka umugore none yajya he ntabwo yagaruka umugore ari wabo aragaruka baragaruka umugore wabo kandi tutazirengero rye umugore yagiye wabo kutamaye yo ako kantu kagutakaye mu gutwi ariko jyewe nari nararangiza inkuru ikintu wamenya nuko uno mugore mu kugenda ariko yararambiwe manya yararambiwe kubera yuko uno mugore yagiye afite umwana atwite guhozwa kunyeke utwite ibi bintu abantu bagomba kubimenya yuko bigira ingaruka ku mwana uzavuka ko umwana uri munda ugezeze nk'amezi guhera ku mezi nka ngira ngo no guhera ku mezi yego mani bakoresha telemezi remeye buri guhoza ku nkecyo mwashakanye yego nibyo nesa ari kuvuga ibitari byo na umva reka nkubwire bro tujye tuvuga kuri uko kuri sibyo kuvuga ngo nimba umuntu ajya kugucika sibyo Arigamana icyo kintu cyarabayeho. Ushize Arina yatubwiye impamvu imwe ishobora gutuma umugore ava mu rugo akagenda. Ariko iyo mpamvu bamenya gusimbarara. Icyo kintu yabuze mu rugo nicyo yajyaga guhereza abo yaguriye imashini. Ntabwo byumva. Ako icyo cyarahani kuri ubu kirimo kirakora. Kirimo kirakoresha. Kigurishwa nani. Nimba cyaranagurishije. Aradoda. Nyiracyo ubwo yashatsemo ikindi gishoro wenda yabonye ibyo byaranze. Uriya mwari wahawe icyarahani ejo atazaza kunyaka ikindi. None soka yabwo none nimba bona bikora se azabigumamo azabuzwa n'iki kujyana ku bandi bagabo ngo bamwongere ibyo bindi se bya bamugurira na kamodoka ngo kamenyereye gukomba gahora gahiri none wakoze cyane wamfura ahubwo muzahore je azaba ari kutubwira ngo muni ngo densa ndumva nawe ra natubabarire ni ka gatoki kamenyereye gukomba nyine none se ubwurumva none ariko reka twizere yuko uno mwana w'umukobwa yashakiraga igishoro ahangaye giye kwiteza imbere ataza kujya ku rutonde rw'aba dabiju bazajya bigira hariya bigira muri Nigeria kuko iyo biriya bintu bimenyere yahaye itangiriro ry'ubuzima umwana w'umukobwa hari umuntu yaremeye urumva icyarahani nese yakimuhereye ubuntu ni umuntu yakimuhereye reka mbanze ndebe igikorwa cyakoze okay reka mu magambo make sibyo yarakimuhaye nunda rakimuha oya murakoze cyane ese nje nkubaze nyuma yuko amuhaye icyarahani proof igaragaza ko habayemo exchange ni iyihe proof nuko cyatanzwe nimba umuntu yaragupromisinze ngo nukora iki nzaguhika sibyo yarangiza akazakimuha bivuze ngo nyine icyo yamusabye ko azamo yarayujuje ibyo bigaragarira he none uwashaka kuvuga yuko ibyo bintu noneho bitabaye ni ibintu byitwa gossips sibyo kandi tukadukora comic stories and trends nizo ni trend rero dore gossip ni ingiri nta muntu n'umwe ufite proof ko ibyo bintu byabaye icyarahani cyaratanzwe turabibona umukozi w'imana biranashoboka ko yamuremeye nk'umwana utari mu bihe byiza nta miremere ya Ezekiel bro reka nkubwire sibyo reka okay reka nkwereke sibyo aya makuru ikintu wamenya wenda wari uratangaho comment ntago ntaguzi aha amakuru nge nayakuye sibyo njyewe ku giti cyanjye amakuru nayikurindani nani ku muntu wagiye direct akajya gukura amakuru ku muturanyi uwo muturanyi nawe yakugera gossip umuturanyi buretse gato uwo muturanyi niwe umugore yajyaga kugisha inama akaza kumubwira ati nyabuneka ku mugabo wanjye bimeze gutya bigenze we genda gakye aho ngaho unyumve neza ko umugabo uno munsi nabonye bimeze gutya ejo haba ikindi nyine muri make mane hari ukuntu uyu mugore naranamushimiye cyane sibyo oya udatuma ntumurongo buretse gato yambanze nsoza aka kantu sibyo uyu mugore ikintu namushimiye bro nabantu mubimenye mu buzima bwawe kugira ngo uzagere ku rwego rwo kwiya ku buzima cyangwa se gukora ikindi kintu kitari cyiza
twa kundi cyo kumva ko umugore yishye umugabo umugabo yishye umugore burya wa muntu aba yarabitse bya bintu abantu bakaje babona abantu barenzaho niki bikazagera giye bikamurenga gafata umwanzu utari mwiza aha ngaha rero ngenda shimo no mugore ko yarafite umujyanama ajya kugisha inama akamubwira ati umugabo wanjye ko bimeze gutya kandi binaniye kwihangana bimeze gutya uwo mugore rero nawe ajya gutanga aya makuru bivugwa yukuri ya mugabo bita Ezekiel uriya mugabo bita Ezekiel turi kuvugaho ngo nakasa mutwe ngo wibeshye mbese ngagira umujinya waho uva ashaka no guhuza n'urura akahita kurangiza rero umva umugore niba yarabonye cyangwa bikora imara senga kijijisha aka misengere yaba bantu ko nasigaye nyikema imisengere biragoye pe iyo umuntu atangiye kuvuga ngo agiye kugisha inama aho abahaje mu kintu cyitwa amabwire kandi mu buryo bwo kwiga ngo n'imibanire y'abantu haba mu kintu cyo kuvuga ngo irinde amabwire irinde kumva iby'abandi bantu no bro no mu mategeko sibyo habamo icyo bita imboneza mu bantu hari ibyaha by'imboneza mu bantu ni ukuvuga ngo hari icyaha ushobora kujyana muri ribu bakakubwira ati bati usi wakijyanye mu bajyanama ati se waganiriye n'abantu byibuze nimba ari ku rwego rw'umudugudu nimba ari ku rwego rw'akagari harimo komite nimba ari komite nimba ari ikisimbizi ishinzwe kunga ingo n'ubusanzwe tugira inshuti ubuzima busanzwe aho kugira ngo ikintu kiguturitse umutima cyangwa gitume wakora bya bintu navuga mu kanya wakora n'ibintu bidakwiye bibi cyane wakwegera inshuti yawe voilà tuvuga ko duhuye urakoze cyane soso tukavugana ukambwira byinshi nkabimenya wungukira he duhuye turahuye turaganira mbwira bya bintu byawe birimo indani wungukira he ungira inama what if ungira inama buriya uwo muturanyi yabwiye uriya mugore wa Ezekiel ati wowe oya ntabwo yamucitse kenyegerega ntiyamushiriyeho ntiyamuhaye botique yamuhaye botique arimo aramubwira ati genda umubwire amushingire botique ibyo tuvuga ibintu dusubira ibindi mwenyewe Ezekiel yatanze imashini yego nubwo imashini ariyo yashyize icyarahandi dukoresha ikinyarwanda imashini yo umuntu yakumva ni nyinshi akumva ni imashini zikata ibiti akumva ni ipantaro kwa sasa yamuhaye icyarahandi kiri mu kazi kirimo kirakorera abaturage na nyakwiteza imbere arimo ariteza imbere Ezekiel nubwo urugo rwasenyutse rwari gusenywa n'ibindi kuko n'ubundi ingeso ntawe yari yakagiye reka dushyireho akadomo Ezekiel ahawe ubutumwa madame ahawe ubutumwa ikintu nabwira ikintu nabwira Ezekiel najya gucyura umugore ntabwo umugore ari bugaruke akajabuka nyuma kuri buri wese azagaruka kubera yuko njyewe iminota amasegonda 35 15 nta kibazo Ezekiel 15 se naba nanibukije abantu ibintu boss yantumye conclusion Ezekias umukozi w'Imana Ezekiel muhanuzi Ezekiel niwe nibo tujya tuvuga ngo Ezekias sibyo nyaboneka niba koko uri umukozi w'Imana bya nyabyo vana ibintu by'umujinya aho ngaho ujya gucyura umugore urakoze Ezekiel ngiye cyo nakubwira jya mu mana usenge Imana iguhindure ako gucyura umugore sinzi ko azagaruka kubera Imana kandi so yakuvuga ku bintu bibiri icyambere Ezekiel it is not over until it is over abakobwa ni benshi mu Rwanda reka icyo kijura ushaka undi umujano mu gihe icyo ari cyo cyose ibintu bitararangira biba bitararangira turacyarimo turabikurikirana iryo jambo murisobanukirwe uramutse ufashe umwana w'umukobwa ufite uhaye ngo ufata business ngiye umwaga afata business akaraninga business ukubakira undi business akayifata akayisenyera kuri konti ye kugira ngo agucike who can you trust ariko umugore yabuze ukuntu abigenza mwakoze cyane kubana natwe ingi ni Rwanda TV nari ndi kumwe n'umukobwa mwiza cyane wadufashaga kuba twinterpreta ibi bintu biri kugenda bivugwa cyane bamwita soso ndabibutsa yuko boss yambwiye ngo mujye mukora subscribe mwakoze cyane kubana natwe.